Bite? Ni byiza. Bimeze bite? Uzawo. Uri kwikanga? Aya mafaranga ko nari ngiye kubazanira fanta, none kugiye. Ikibazo ndari fanta, ikibazo ndari amafaranga. Wese ubaye iki? Yemuga, wowe ndaragura amagambereze gambere. Ibiki? Gambereze nje ndura fanta gambereze. Amaki njyari gahunda mfitanye nawe. Gambereze nje ndagura bizano gambereze. Mukomere. Mukomere cyane. Meze mute? Ni sawa. Ese uruwanga? None se ndunzanzanga uri kubona iwacu waba ari he? Ninde kukubaza? Uruwanga. None se ndi he? Ndi hano, ndi uwahanga. Ese nanjye kukubaza. Umukobwa wa hano, sinzi, ariko uko biri kose ashobora kuba ari wa mukobwa w'inzobe ukunda kuba afite imisatsi ukuntu, ufite nyine bwite tu nyashi, nta kuntu ntabwo ari uwangaha. Umukobwa W'inzobe. W'inzobe. Ubwo nyine ubwo ni uwahangaha, buriya ni uwahangaha. Hano habaga abakobwa babiri, ariko ubu ni uwahangaha. Uwo nguwo uri kumbwira nawe ni uwahangaha. Nari mushaka sibyo, kugira ngo tumenyane birambuye gutyo nyine tuganire. Mwari mushaka kumenyana. Njya mubona hariya ku muhanda ari kumwe iwacu nyine, niba aba agiye mu kazi sinzi, ariko iyo mubonye umutima urakubita ngo pum. Ugiye kuza mu by'urukundo se? Ngende kukubaza. Wari umushaka? Nshaka kumu- Neza neza umukobwa wangaha. Ufite miliyoni se? Niba ushaka umujana ngiye mukuzanira. None se miliyoni iyi? Yo kugira ngiye muguhe burundu. None se ni ngwa miliyoni? None se urabona mfite miliyoni? Bo noneho sasa rero wari ushaka ni mu buryo bwo kumutereta se, ngo mujyamane, cyangwa wari ushaka kandi wabona wari ushaka umusambanyi? Oya. Njye ni umwana mwiza, nta nubwo ntanabikora. Ni gahunda yo mufitanye? Birananiraga. Ni gahunda yo mwari mufitanye? Nyine dufitanye gahunda, nshaka kumuganiriza, tukibwirana, tukamenyana, ubwo byajya biraba ngombwa nkajya nanza hano kumureba nyine. Ni Alice. W'inzobe. W'inzobe. Utari Ufite muremure n'imisatsi. cyane, utari na Ukunda mugufi. kwambara amapantaro. Ukwe ufite nako. Ni na nyashi guca ugendaga bimeze guca, wagira ari kujya ibishika, wagira ari kumesa. Iyo mubonye Aha. anyuraga iwacu. Ufite angaho ngaho rero. Bimeze bite se? Sawa shu. Kabaye kuri kuba mwiza cyane rero, byagenze gute? Hari utuntu tuvu turi kwisiga. Natwo nta niyo yandi. Ubukwe se bumeze bite ntabwo utari kumbwira? Nyine wowe uko tubipange. Tubipange uri buryo wajya kunyerekana iwanyu. Sasa tubikure mu nzira. Nanjye ari kuzanyereka iwanyu. Erega niko ukunda kuza badahari. Ngo bagiye mbese kuba ndakunze kubasanga biba byagenze bite? Baba bagiye mu kazi. Ngo bahora mu kazi, ko mufite imirima myinshi mwana. Dufite imirimo erega. Turaba bose. Mufite n'inda. Hafi aho. Oya. Nkuko ndakuzimanira mu kanya. Ngo nanjye wabona ngiye gukiriramo. None se yiki nyine mbwira, uri musaza we cyangwa? Nje ndi uwangaha, ntabwo ukeneye kumenya ibya musaza we kunzanza. Ariko uri umukozi wabo? Cyangwa niba utabishaka ntacyo. Oya. Ariko uri umukozi wabo? Nje ndi ubu kumaze iby'umukozi sibyo birakureba, si ushaka umukobwa. Twumvikane. Nyine mbuzana imwe nzagura akantu nk'umusaza. Zana ajya ufite rwose, gashyira hano agufite rwose. Nyine umva akabubwira. Shyira hano agufite, njyewe gahunda nyirangiye gusa umukobwa Alice. Si ubwo bwa mbere twabonana. Chéri, nabakubwiye hajya. Biki? Nabonye iyindi perime. Kumva Rahira. turaryoshye ni ukuri se. Ko tugiye kuryoha mu rugo rwacu. Ariko yanjyanye amafaranga menshi cyane. Ntacyo bitwaye, ariko nawe uzayagaruza. Narebe kabisa. None se mba kabisa. None wewe wanjye. Nawe uri uwanjye. Ariko uzi iyo wagiye ku ishuri? Shamana we nziganirungu. Nawe ni umukobwa navugisha. Ni ukuri. Rahira. Weho Ayanjye ngukunda uri umwe. Banimateri. Oya pe. Banimatrice. Wapi? Wowe uri uwanjye. Okay. Ntabwo nkundaga ibintu byo gutinda rero. Bake. Hereza ibintu byose byabaye amafaranga, ibintu bitarimo amafaranga kungereza no. Ngiye kukugura akantu ka senyisa ariko. Sengiza umuntu w'umugabo ariko gashira hano nta kibazo. Nyine umva. Mbu none mva mubwire sasa rero, jewe ntago mbeshaga, ndi umwana w'Imana kubyumva ubugiye mu kanya. Oya, si kumbwira ngenda. Wari umushaka none? Njya kunoze hano mvuye. Nyine usanze ndi mu masuku kandi wemere ko gahunda ndazikurikirana. Umukobwa ndamukurikirana ndamukugeza ubugiye. Nta ribi. Wagenda umurebe mbe nicaye hano. Aho jya ta. None. Ntabwo uribaga. Oya ntabwo nibaga sinyukubwira mwana. Cyangwa mpamagare bogisi. Oya. Mpamagare imbwa yacu makasi. Oya. Rero ngo bugiye nyine bugiye gahunda agenda yikurikirana. Si umukobwa ushaka? Umukobwa arize. Yari yataracari ku ishuri hari ibintu byo byashaka kwiga. Nyine umukobwa wahogana nta kibazo umukobwa uramubona. Si arize? Nta kibazo. Reka ngende. Ariko ubwo nzagaruka ejo. Nta kibazo. Cyangwa ubwire ibintu uzamumbwira ko yoya nzagaruka. Nta kibazo. Sawa. Sawa. Ubizirikane mwe. Ndabizirikana. Bye. Sawa. Ngugurira agakisi. Agafanta. Ka orange. Citro. Citro. Twatuma nde? Hano hari umupeti twatuma. Reba kundi tumutuma tutirisange sibyo? Yamamare. Yamama. Ye. Wagiye witaba neza. Nabyumvishe. Wumvishe ibiki? Hano mwari mwibereye. Yewe data we. Wa muri ahantu heza we n'umushitsi. Uraho. Yego. Ewe data we, ni hano muba mwibereye. Mana yanjye. Ibisi n'ibiki kandi? Icyo si kandi ngo ziki. Ese wagiye wifata neza. Imbere y'umushitsi. Mushitsi si none umushitsi utagiraga mushitsi wagira. Agira. Iki? Reka mutume kugura fanta. Oya, kunduma byari byiza. Ariko nyine urabona. Ariko urabangama. Ndari kubangama babu wambe sister. Rebera kuntu ubutanga. Ibintu ubundi reka nzababwire. Utubwire murekure. Nzana ku mafaranga ngende ngigure. Urumva? Ushaka mwana nyikundirizwaho kuko jewe ni umwana. Amaguru nagaca. Nyine urabona nyine uretse. Nyine reba. Mwana nyikundirizwaho kuko jewe ndabaye. Gute bakwikundirizwa? Ukunze ibintu byinshi. Niba nagutumye ugaruke hari umuntu ukomeye ndi kukudiringira ufite n'amafaranga pano nyungu y'ita 500. Yakoze iki umuntu? Umuntu arababwiraga mu kama amafaranga urukundo she. Amafaranga agura urukundo nyine uretse mabwira. Urabona ngewe ndi umwana mu buzima busanzwe. Ni imibereho ni ya umva. Ari gutereta si mushitsi n'umushiki singa uri mushiki wanje. Uyu nguyu yari yambike. Azakigura. Byarize. Ejo bundi. Agasimbu kambaye ngo nzane fanta. Ariko ubundi kanzane fanta. Hari n'igihe nawe runo rupangu utazongera kugwinjira. Genda uzane fanta. Uhora uraza ngo uje gutereta gusa ndani ikindi uri kurekura ibyo se byatangiye. Tugiye gukora ubukwe. Genda uzane fanta nta bindi bagutumye. Tugiye gukora ubukwe nzagura. Cyangwa muranyorere ngo munajyama. Narige munagenda kujyama. Wapana arasenga. Kanze nziza. Uragateka mutwe. Genda wakigabo sikirani cyayo. Kiriya rero kibanga. Kuba mu basaza bawe nzi ko ari Fideli na Nduza ura Komera. Komera. Si ni jewe. Narinjewe kuri ya gahunda. Ya gahunda rero. Nuko nangiye no kuri butike ya gahunda nayo nayirangije. Ntayirangije. Ariko ariyo. Umva nta kibazo ntago navuze byinshi ariko namubwiye bike muri byo. Avuga yuko yakwishimiye. Ntabwo ati ni umuhungu umeze neza w'umusitari umeze neza abaga ari kugushaka buri gihe. Ntabwo nzi kuvuga amagambo y'imitoma. Ngira gisoni. Je namubwiye ngo uramukundaga none. Nanavuze ko umukundaga ariko nafungiye kuri uramukundaga. Avuga ngo iki? Aravuga ati nta kibazo azaze nta kibazo ndi. Ibintu byagenze neza. Kugura akantu ahubwo ugiye gushyiramo akandi nta kibazo wari wambaye nsengiza nakubwiye ngo ni makeya nahise mbyumva nahise mbona ko umukundaga. Hanyemeye. Cyakwemeye. Urabesha. Ni ukuri. Izina ry'Imana. Uyu munsi ndararana ingwe. Gira. Kumukunda. Nyine uramukobwa. Ni abahungu benshi bamukundaga ariko namubwiye imigenzereze yawe nuko ukora nuko uteye. Abanyemeye. Bashaka kugukunda. Cyane. Yavuze ati gose ati ndagandi reka nawe ndi gukora akazi gakomeye. Jewe ugiye kumunderetera. Jewe kubera ko ngira gisami kubwira umukobwa ndagukunda. Cyakora. None rero wowe ko waramumenyeranye wabinjiramo mbese urabizi ibintu byose byawe business. Dore amafaranga ndi kuguha ibintu ugira birangiza byose. Nyine jewe Uranuwa ni ngari uwacu nubwo mbagayo ni ngari uwacu. Naramukunze anyuraga mu rugo narangiza ngiye ngasama. Waramukunze. Mbo noneho Ndagenda ariko gutya. Kiriya gihugu ni icyayi cy'ibirinete kweri, ko ndari musanzwe nsanzwe mubona hano. Rero uriya ni uwo muri famille, ariko mbese natwe tubona yatujagaraje, ariko turi bukirukane. Muri famille iwabo? Turamusubiza iwabo. Iwabo ni ngahe? Iwabo ni ahantu mu cyaro. Si kizi ngo hano ndari mu mugi. Aha ni mu mugi nyine, we ibyo akora mu cyaro wagira ngo ni hano ibyo bakora. Amafaranga koko mana kagiye. Amafaranga kagiye konje nyafite koko, konje nyafite mu rugo umufuka bambwenza n'amafana. Cyangwa nje ndi kurota. Ako we amafaranga ako nje nyafite amafaranga koko kagiye. Amafaranga nje ngafite amafaranga koko kagiye. Usubaye. Yamuga wowe ndaragura amagambereze gambereze. Ibiki? Gambereze nje ndurava gambereze. Amaki njari gahunda mfitanye nawe. Gambereze nje ndagura bizano gambereze. Ko umusaza agwa ku ijambo. Oya. Chérie oya. Oya iki? Shiremo logique. Ese uri ibintu yavuga bigendeyeho? Nabigendeyeho. Witwaje iki? Ukunda ari kubivuga ari kunjira n'akaguru. Bishoboke ko harimo akandi kantu. Oya uriya ni discipline. Je ntabwo ndendeka. Ntabwo nagutendeka. Ntabwo ndendeka. Nubura niki? Buri kimwe cyose urakimpa gute nagutendeka? Fone nziza urayingurira, amavuta meza urayangurira gute nagutendeka? Aka kanya mbonye akazi k'imodoka perimere kuntu yamvunye. Aka kanya ngiye muri Tanzania kuzana inyanya. Directrice ufata n'umukobwa ko. Oya chérie nukuri ko Imana ntabwo nabikora. Kangukire kano kantu. Oya. Nukuri chérie ntabwo naguca inyuma, ntabwo naguca. Kangere n'ibifanda mu zinywere. Ntabwo nabyemera. Niba wumvisha amabwire genda. Sawa. Ntacyo nsezera nk'abataziranye. Wabura n'abantu buje gusariraho. Ngo wowe uyafite uragambara. Noze ko amafaranga konje ngafite gari. Ngamaki. Ndahandi nkashiraga amafaranga gari yese. Amafaranga ni gushaka ngo amafaranga. Rebo, nta mafaranga nzi ko mfite rebo. Gari yese, gari. Ko buriya imbwa yihungu ivuye yicara ku meza ko. Imbwa ninde zo? Ubwo wewe amafaranga go wavuga ngo uragataye, wewe wagira igiceri kubyo wata amafaranga. Uragambereza. Wenda yego reka tubyemere ko wagataye. None ubwo ko niturukiye ino ngukoze mu mufuka. Nuturutse mu kahe kayira? Dore ndurutse mwaka kayira. Gatakariye muri aka ngaka. Nose nyine ubwo buri kuvuga iki? Kuko wenda ico nakora reka ngufashe kuyashaka. Ibyo sibyo. Nawe guta amafaranga ukayashakira mu ngweto yabagamo amafaranga bayitarira. Ngano noje ngo nshakishe ndaheze. Amafaranga amafaranga. Amafaranga ndahande ngabagagiye. Gasute. Amafaranga ni inoti iriho 2 n'amazero 3. Kuraho rirabuye ngwere. Yashatse kubamo n'agatuku. Kuraho rirabuye. Nose ubwo wagabonye se? Ndago. Nose ubwo wavuga ngo ugataye he? Nose ubwo uramenaga amafaranga gagiye. Nose ubundi uje urukwerekeza he? Nyine nje ndikugenda ndikuganiriye ngiye kuzana fanda zo bari bandu. Nukuvuga ngo ugataye ugaze mwaka gace. Ngataye ngazangana inoti ya 2. Ariko yamamare. Ari ndamukura mu. Komuya na Patrick yarakaye bigenza gute uramwimye? Mwimye ke? Kura baba. Sikarambaye mu mugize ute ko yarantaye mu rushi? Nimubaza saho iki kimurakaje. Kubaza gute yarakaye? Sha ntago zibintu yamamara nkoreye. Akoze ibiki? Aneranyije na Sheri kandi buriya Sheri yarageze aharyoshye. Ese Sheri wawe umuhungu ngana kuriya no kumva amabwira akoze iki se uriya yamamara? Ariko nawe ni kadage. Ntago yakumva amabwire ngo arakare akakwiye kumbaza nyirubwite. Cyangwa nyine nakana. None se bigenze gute kumbona nawe ntazi? Nanjye nabiburiye ubusobanuro. Sorry nta kundi. Gusa ariko nta kibazo mu rukundo habamo kubabara. Arambabaje. Ko nta kibazo to. Ariko yamamare wagenge. Uramutwara iki? Ndamutwara iki? Arasubira iwabo. Niba atabyemera mu rugo. Ehe ndamuteranya n'ababyeyi. Yego ko mwa. Ni byiza. Meze bite? Usawa. Uri Taye amafaranga ko nari ngiye kubazanira fanda none kugiye. Ikibazo ndari fanda, ikibazo ndari amafaranga. Ahubwo nabonye imyifatire wari ufite. Jakungubita. Oya ntabwo ngwanaga umusaza. Imyifatire wari ufite yarahindutse n'ukundi wanyisanzuragaho mbere. Ubu none ufite akasuzuguro simbizi. Hari n'ikindi uvuze kijyanye n'amafaranga. Urambabariye. Ndakubabaye nawe. Nta kibazo. Bimeze bite? Ni sawa. Uriya mukobwa ko wagira hari undi muntu uri kumutera. Uriya mukobwa? Uko ubimbwiye, uko umbwiye. Nibyo wari ushaka ko ngubwira? Ni amakuru nshaka kugira ngo umbereze, nta kindi. Ibyo rero amafaranga, nako ibijyanye no kumutereta, harimo katurebera, reka nzabikubwira. Ni umuntu wari ubishaka kuzamujyana. Oya, mbwira, sinzi ibyo. Afite amafaranga, wowe ntabwo wanguriraga akantu. Ni uyu yaba unguriraga akantu, mbaga mbi byose mba mbikora. Ubimbwiye nakwanga gusigira na sengisa. Nyozi wigeze reba noneho niba ari gutyo bimeze, injuro waje iwacu akagera muri gatandatu, tubare gatandatu, uje urayamba uko uba warayambaga, ugenda urayamba uko wayambaga, nurangiza kugamba turebe noneho niba turahita ugamba. Iyo minsi yawe nangahe? Wenda wambereza gushaka, ariko ukabarira ziriya minsi 6. Ese mushiki wawe uramucuruza? Ibintu byose nkabikubwira. Mushiki wawe uramucuruza? Ujya nje ntabwo umucuruzaga. Eh? Ntabwo umucuruzaga. Umurira hose cyangwa byagenze bite ko? Ariko nawe niba umufite kuri ari uwanyu, ugomba kumuriraho amafaranga. Nose iyo mumaze kubajana muraduhaga? Nta kazi ugira? Ndako. Ushakira akazi. Ujya ndakandi njaka je Uzi mushiki gusoma? wanje ataraca, oya. Umugabo mwana nawe ndaguzi gusoma. Abizi. Ko wambwiye ngo iwanyu ni mu cyaro, ndabihakana, muri ngandagira bitabo. Ngiye gushakira akazi, ariko ako kazi gasaba perimi, nawe ureke gusabiriza mani. Ndakandi kazi ko njaka ahubwo reka bamujane. Ureke Niwe gukubura. ubwo ubonye inyungu nyine kuba nta kintu cumbaye. Wambera n'umukomvayeri ku modoka yanjye ngoresha. Ibyo simbishaka, ibyo byo Reba gukomvayera. mushiki wawe. Nzabikomvayera igihe nikigera. Reba imyaka tumaranye, ugiye kumutanga koko n'ukuntu twari tumenyeranye koko. Dore ibintu byari bitangiye gucamo, nayo mbonye kure. Uzi ko n'akandi kazi kungora ngore gusudira. Habayemo kugura akantu namugupasa nkavuga ati ukamwijana ukamugira umugore. Ariko mushiki wawe ndi sya ntabwo ndi kubibonamo neza tu, sinzi ikindi asigaye arambisha mani. Message yanyoherezaga zabaye nkeya, kunyandikira sha usanga ari kunyandikira nyine utuntu twa yego, oya, utuntu tungana n'aka gatoki. Narabirangije, umukobwa sita wanjye ni uguhita umurangiza. Ubu byaranyemeye. Gera kwemeye. N'ibindi ndavuga Uri byinshi. umwana mwiza, nta nubwo uri uravuga amagambo menshi. Ubu waramvugiye. Ikigo byose namubwiye ati uri umwana mwiza, uramukundaga, urukundo ni urwanyu, urukundo ni gogere. Arambwira ngo umutima gwe gutangiye gushwanyagurikira mu wawe. Ah, okay. Ubu ikibazo cyanjye ntazi kuvuga ngo ndagukunda. Ntabwo uzi kubivuga. Kandi narabikubwiye byose, narabirangije. Impamvu ndakugura akantu, ubu ndakugura akantu. Ahubwo gira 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 gira, n'ubundi komeza ugire n'ubundi njyewe. None se mukobwa ku mutima rwose yagukweguriye ra? Wahora n'iki? Ntabwo aranyanga ngo ndi mutoya. Aba, niduhura nawe neza, weho ugahura nawe neza furani gira, njyewe namurangije. Nizere ko wankoreye umuti. Uwo murahumura humura, shira agatima mu nda, shira agatima mu nda. Ngira igisoni. Namurangije. Uyu mukobwa ndamukunda. Yeee. Biba bigoye. Byihorere. Cyaba bivuye kure kwa kundi mbese burara wagiranye iki n'iki. Ariko oya. Ibyo ni njye ubizi. Ariko ngira igisoni rero. Kabakubite bibiri. Nawe rero umenya ko uriya mukino kuragwenda hari uwo ari we wese. Ubwo birarangiye. Kano gahumbi nshobora kugategesha. Kugategesha. Ibyo ni 2500 nguhaye. Bikomeze, nta kibazo. Tugende. Naramurangije. Ugiye kumbaza nawe. Njyewe ndahita mubwira byose, uraba wari urahita ubona byose narabirangije. Ariko rero hano Nari nzi ko umva bakunjyanye ndagaswingi. Oya se, wemeraga ibya kiriya kijama, ujya wemera ibyo nkubwiye. Kiriya gihugu kinywa gitabi. Oya, simbizi, kigira injuga. Kimwe azagisubiza iwabo. Kiri hafi kugenda. Utazamenyera n'abantu ugasanga bagikuyemo. Bazagikuramo umutima rega kiriya. Singaba singuye ntuyu si uyu wubabwira, naramubwiye byose, narabirangije, naramubwiye. Wagoga kwiba, mwarahuye, murarenze. Uzi ko tuzatana noneho ngo Ewe data we. Nitwa Steve. Yitwa City Boy. Agenzwa n'iki kumana? Yamama ntabwo amubwiye. Yamama ntabwo yakubwiye. Jya narinda mubwira ngo iki ukunda ari kwiba. Umukunda. Ngaragukundaga, aragukundaga. Mbabarire, njye mfite Oya, sheri. umva. Yego, njye mfite sheri wanjye. Sinagose. Ajya kandi wari wambwiye ngo nzamubwire ntabwo. Ngiye mubwire ko umukunda nyine, nawe arambwiye ngo arankunda, twarabyemeranyije. Ngo aragukundaga, ngo mwana arabyemeranyije. Umva ryari? Oya. Reba ibintu byari bitangiye kuba byiza. Ngiye ngaguha n'amafaranga ngo ujye uramujanira ya mafaranga yose. Njyewe? Umusaza umva. Umva. Data Buretse rero. Amafaranga? Ya gahunda n'uyu nguyu niwe wari ushaka kubatandukanya. N'uyu niwe nambaga. Niwe guhaga amafaranga ukaza. None si. Namuhaga amafaranga kuza ntabwo yabona. Yiki si kandi. Nose wabaye mwiza atari amafaranga yanjye. Noneho nabaye mwiza kubera amafaranga. None se sinayamuha. Wowe se ndakuza huku. Amafaranga yanjye naguhaye ngo umujyanire. Njye ntabwo ngoraye musa. Ntabwo wambwiye ngo arankunda. Ngaragukundaga uyu muntu. Izo mfundo zawe zazikunda abandi. Ntabwo ndi kubyumva neza mani, itonde mani. Rero.